Reka twongere tubahe ikaze ku biganiro byacu byo kuri wa gatandatu tariki 17 Mata 2021 tunabashimira mwebwe mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi munakora subscribe mugakora na share mu nshuti zanyu. Ni inkunga ikomeye, ni inkunga mutera societe kuko ibiganiro ni ibiganiro bihindura societe bikayigirira akamaro bitewe na experience ibirimo. Rero twongeye kubaha ikaze mu biganiro byo kuri uyu munsi tubazaniye ikindi kiganiro cyangwa se ubundi buhamya bw'umuntu, kandi nk'uko twabyiyemeje tuzajya duhora tubikora buri munsi. Icyo musabwa no gusharinga buno buhamya ku bantu batandukanye, mukanakora subscribe, mugakomeza mugashishikariza n'abandi bantu gukurikirana buno buhamya. Rero aka kanya tugiye kumva ubuhamya bw'umama bita Esther. Ni umumama ukuze, umumama wagiye anyura mu bintu bitandukanye, afite experience ihagije agiye kudusharinga. Ndabashishikariza gukurikirana ubuhamya bwe kuva butangira kugeza burangiye. Rero mbere yo kumuha ijambo ngo atugezeho ubuhamya bwe, nongeye gushimira abantu bose bagiye batugezaho ubuhamya bwabo, kandi nshishikariza n'abandi bafite ubuhamya batugezaho ko babutugezaho bakoresheje email iri kuri ekra cyangwa bakanyura muri comment bakatwandikira, tuzabasubiza. Murakoze, mugira amahoro ya Nyagasani. Mwiriwe neza, muraho, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Shalom shalom. Nitwa Karifuru Esther, ndi umumama w'abana batandatu, mfite imyaka 56, ndakijijwe, nkunda Imana, nkunda Yesu cyane, kuko impamvu mukunda, mfite ibihamya by'impamvu mukunda. Nkorera umurimo muri Shekina Revive. Mfite ubuhamya burebure cyane bw'urugendo bwo gukorera Kristo, ariko nabonye imbaraga z'Imana, nabonye gukomera kw'Imana. Ko tuzajya tuganira, nzajya agenda mbabwiraho gake gake, ariko uyu munsi nagira ngo tuganire ku ijambo riri muri Yohana 3:16. Ariko mbere ya byose tubanze dusenga Imana. Reka mbanze mbaririmbire. Ibihe byo gusenga, amasengesho yacu agera kure cyane, atambuka n'inyenyeri. Umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana yera, ugakoma ngurugi ushaka kuriba Imana. N'amahoro yuzuye ntayo twabona muri iyi si, kwa data niho gusa hasindiriye amahoro. Umutima uzatuza n'umucyo uzaba mwinshi niba dukurikiye inzira y'amasengesho. Ndetse n'umwana muto cyane uzi gusenga Imana, ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. kandi ntitwibagirwe yuko aho tujya hose, yuko gusenga kwacu kugera ku Mana Data. kandi ntitwibagirwe yuko aho tujya hose, yuko gusenga kwacu kugera ku Mana Data. Haleluya. Ngo tubeho dusenga, ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba. Kandi tujye twibuka ko isengesho ryose rigera ku Mana Data. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Rero ni ukuri duhuriye hano kuri TV, kuri channel ya Drip, kugira ngo tuganire ku mbaraga z'Imana, tuganire mu gukomera kw'Imana, tuganire kuko nzi neza ko Imana ishobora byose. Imana ni umukozi w'umuhanga, Imana ni nziza, Imana ishobora byose. Ni ukuri ndababwiye ngo nidukomeza kuganira nzabaho ubuhamya bw'urugendo rwanjye mu buzima bwanjye, kuko byari bikomeye cyane, ariko nabonye Imana ingirira neza, nabonye Imana inyitaho, nabonye Imana inkuriza abana, nabonye Imana ishingira abana, nabonye Imana impa abakwe, nabonye Imana impa abakaza
nk'akazana, nabonye Imana inkiza indwara, narayibonye nzayinambaho kuko ni Imana ishobora byose. Ibyo mbabwira byose nzagenda mbaho umurongo wabyo, mbabwira ngo uyu munsi iki gihe n'iki byagenze bitya, uyu munsi igihe n'iki byagenze bitya, kubera Yesu Kristo twamenye, kubera imbaraga z'Imana. Turasoma rero mu ijambo muri Yohana ibice 3 ku murongo wa 16. Yohana ibice 3, ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana ibice 3 ku murongo wa 16 haratubwira cyane ngo kuko yakunze abari mu isi cyane byatumye yohereza umwana wayikunda cyane, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Yesu nashimwe cyane ngo kuko yakunze n'iyindese, ni data wa twese, ni Imana ishobora byose, ni Imana yaremye ijuru n'isi, ni Imana data nyiringabo nyirigihugu cyo mu ijuru, Imana ituye ahera, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubushobozi, Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Iyo niyo yakunze uwari mu isi cyane, uwari mu isi umwana w'umuntu yahaye ubutware, umwana w'umuntu yahaye ubushobozi ngo agenge iby'isi. Ariko Satani akarakara, Satani akagira umujinya akamurakarira cyane, akamukura mu rugo, akamujugunya hanze, bikageza ubwo Imana ibabara cyane. Hari ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro 23 igice cya mbere 26 ngo Imana yitegereje umwana w'umuntu cyane ngo irababara yicuza icyamuremeye. Kandi ubundi Imana ntabwo ijya yicuza, ntabwo Imana ijya yicuza na rimwe, ariko umwana w'umuntu yababaje Imana. Haleluya. Ariko ndongera nkibuka cyane, nkibuka urukundo rwayo, nkibuka imbabazi zayo. Ntimwumva ko Imana yababaye? Ntimwumva ko Imana yicuje n'impamvu yaturemye? Ariko yarahindukiye, amina, kubw'imbaraga zayo, kubw'urukundo rwayo, nuko iduha umwana wayikunda cyane, Yesu Kristo. Arava turavuka, arabambwa turabamburwa. Amina. Ubu turi mu rugo rwa data. Amina. Yesu nashimwe cyane. Turi mu rugo rwa data kubw'urukundo Imana yadukunze, byatumye ikunda umwana wayo. Nubwo yababaye tukababaza umutima w'Imana, ariko yaragarutse kubw'urukundo rwayo. Ngo nuko iranyeganyega, ndetse tuzakomeza tubiganireho cyane. Uburyo ijuru ryateranye, ngo abamarayika bagaterana, hakabura n'umwe watabara isi, ngo ari ku gishyitsi cy'inganzamarumbo. Amina. Intare y'umuryango wa Yuda ngo nuko iravuga ngo ndamanutse. Amina. Arazabana natwe imyaka 33, arava turavuka, arabambwa turabamburwa. Niyo mpamvu uyu munsi ndiho, niyo mpamvu nawe uriho. Niki kikwihebesheje? Niki kikunanije? Niki gituma utegera umwami Imana? Niki wa mubyeyi we? Niki cyakunaniza muri uru rugendo? Ni ubupfakazi se? Narapfakaye. Ni ubukene se? Narakennye. Ni uburwayi se? Nararwaye. Nta na kimwe ntahuye nacyo, ariko nta cyamvana imbere ya data. Kandi biba ngombwa mukabona amashusho yanjye, muzasanga ndi umugore wiyubashye, muzasanga ndi umubyeyi wiyubashye ukunda Kristo Yesu. Ndamukunda n'umutima wanjye, ndamukunda nkamukundisha n'abandi. Niyamamare Kristo, niyamamare kuko ni umugabo mwiza, ni umugabo w'igikundiro, nudatetereza abasenzi n'intwari ku rugamba. Yitwa ndiho kandi azahoraho iteka. Iyo mwizeye byonyine, kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzagera ko data atamugejejeyo. Kandi rikongera rikambwira muri Yohana 15 ngo niwe muzabibu w'ukuri, kandi data wo mu ijuru niwe uwubagarira. Amina. Ngo ishami ritera imbuto muri we, ngo data wo mu ijuru aryanganyaho, arikuraho. Mureke twere imbuto nziza, mureke dukunde Kristo, tuba amashami meza, amashami yera imbuto, amashami afite urukundo, amashami amukunda, amashami atuma dukundana ubwacu, tukaba mu ishusho y'Imana, tukarebana nk'abana b'Imana, tutarebeye mu madini, tutarebeye mu moko, tutarebeye aho dukomoka. Mu izina rya Yesu Kristo, Imana itugirire neza. Twimike urukundo nshuti yanjye, twimike urukundo. Ni ukuri kandi Imana izatugira neza, izabana natwe kuko yakunze abari mu isi cyane. Urukundo Imana yadukunze, natwe tugerageze kurukunda abandi, tugerageze kurukundana ubwacu. Mu izina rya Yesu Kristo, Imana iduha imbaraga ndetse iduha ubushobozi kugira ngo ibyo byose tuzabigereho. Murakoze rero. Ryari ijambo ry'urufunguzo nabaganirizaga, ndetse n'ubutaha turi kumwe tuzakomeza tubane kuri icano. Ni ukuri Imana y'amahoro ibishimire kandi baha umugisha. Mwari kumwe na Esther Carrefour. Imana y'amahoro ibane namwe. Shalom, shalom. Ndabakunda cyane.